Yesu ashimwe cyane tubahaye ikaze muri uyu munsi wa gatatu y'amasengesho yateguwe n'itorero rya Pantekote mu Rwanda ADPR iminsi 10. Uyu munsi wa gatatu rero ni umunsi turi gusengana tunasengera urembo rwa Muhoza kandi dushimira Imana ko ifite umugambi mwiza kuri urwo rurembo. Turasengera abakristo bo mu urwo rurembo, ibikorwa bitandukanye bihari, abayobozi b'urwo rurembo, amaparuwase, imidugudu, dusaba ububyutse, dusaba ko Imana ikora imirimo n'ibitangaza muri urwo rurembo. Uyu munsi kandi intego dufite yo kuganiraho nuko itorero ari umuryango w'Imana. Ijambo ry'Imana mu Bagalatiya ibice 3:26 haravuga ngo mwese muri abana b'Imana mubiheshejwe no kwizera Yesu Kristo. Twese turi abana b'Imana tubiheshejwe no kwizera Yesu Kristo. Mu yandi magambo, iyo tumaze kwizera Yesu Kristo tuba duhindutse abana b'Imana, tuba dufite irindi sano ry'uko Imana itubera data. Kandi Yohana mu gice cya mbere umurongo wa 12 yavuze ko abamwemeye bose bakizera izina rye bahawe ubushobozi, bwahawe ububasha bwo kuba abana b'Imana. Turi abana b'Imana tubiheshejwe no kwizera Yesu Kristo. Imana ishimwe cyane. Turi umuryango rero w'Imana. Abizeye Yesu Kristo turi umuryango w'Imana. Imana ni data, natwe tukaba abavandimwe muri we. Imana ishimwe cyane. Iki ni ikintu gikomeye, iki ni ikintu gikwiye kutunezeza, kuko indi miryango tugira mu buryo busanzwe, abatubyara, abaturera, iyo ni imiryango tubasha kugira, ariko hakaba n'igihe byagira runaka tukaba tutari kumwe nayo, cyangwa se tukabura imiryango yacu. Ariko umuryango twahawe ho Imana data, kuko data ari Uwiteka ryose, aba ahantu hose, ari ibihe byose, nta kintu cyaba ngo uyu muryango wumva utakiwurimo. Ubasha kuva mu gihugu kimwe ukajya mu kindi, ariko nukigeramo Imana data muzamukiri kumwe, ari umubyeyi wawe, agendana nawe, avugana nawe. Kandi yakoze icyiza ko yatuboneye abavandimwe hirya no hino ku isi. Tukiri mu isi dufite abavandimwe, ndetse dufite itorero aho twahawe gutorezwa no gutunganirizwa nk'umuryango w'Imana. Niyo mpamvu uyu munsi itorero dukwiye kuzirikana inshingano twahawe yuko turi umuryango w'Imana. Bigatuma twibaza ni gute tubayeho, ni gute tumeze, ni gute imikorere yacu igaragaza ko turi umuryango w'Imana. Twahujwe no kwizera Kristo, twezwa n'amaraso ye, atugira bamwe. Imana itubera data, tuyoborwa n'ijambo ryayo, duhabwa umwuka wera ngo atubere umuyobozi, atubere umujyanama, agendane natwe. Ariko twarahujwe, twegezwa hamwe kugira ngo tugirirane nk'ibyo abavandimwe bakwiye kugirirana. Imana ishimwe cyane. Iyo usomye mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ibice 2 uhereye ku murongo wa 44 nibwo ubona itorero rya mbere rivuka kubw'umwuka wera, ukabona imibereho yabo n'ubuzima bwabo. Dukwiye kuryigiraho kugira ngo twibaze, ese mu mudugudu aho dukorera umurimo, aho tubana, iyo umuntu aturebye tubanye nk'abavandimwe. Hano baravuga ngo abizeye bose babaga hamwe bagasangira ibyabo byose. Hano dukwiye kwiga ni gute tubanye, ni gute duhuza umutima, ni gute dusangira ibyo dufite, kuko ngo ubutunzi bwabo ngo n'ibintu byabo barabiguraga bakabigabanya bose nk'uko umuntu akennye. Ibi byatumaga nta mukene ubabamo. Ni gute dufashanya, ni gute tumenya mwene data muri twe, hariya tubana, hariya dusengera, ufite ibibazo runaka, ni gute dushyira hamwe imbaraga zacu kugira ngo muri twebwe twunganirane nk'uko abavandimwe mu muryango bunganirana. Umurongo wa 16 bavuga ngo kandi iminsi yose bakomezera kujya mu rusengero n'umutima uhuye, nibo bakamanyagura umutsima bakarya bishimye, bafite imitima itishama. Iki nacyo ni ikintu dukwiye kwiga, gukunda kujya mu rusengero. Iyo abantu bana nk'abavandimwe bakwiye gukunda mu nzu y'Imana. Ikindi ni ukugira umutima uhuye no gukunda igaburo ryera, basangiraga igaburo ryera. Ikindi ni ukugira imitima itarimo uburiganya, ngo babikoraga bafite imitima itishama. Ni gute umudugudu, abakristo dusengeraho tubana, dukwiye guharanira ko ibyo dukora byose tubikora dufite imitima itunganye, itarimo uburiganya. Ikindi ngo umurongo wa 47 ngo bahimbaza Imana bashimwa n'abantu bose, kandi uko bukeye umwami Imana ikabongera abakizwa. Imana ishimwe cyane. Bashimwa n'abantu bose. Dukwiye guharanira ko tugira ubuhamya bwiza, utubona akatubonamo Kristo, kandi ikingiki nikiba ngo bizatuma umwami Imana atwongera abakizwa. Yesu abaha umugisha.
icyo mbifuriza uyu munsi wa none nuko nongera kubibutsa ngo itorero turi umuryango w'Imana, kubw'iyo mpamvu dukwiye guharanira umunsi ku wundi kubana nk'abavandimwe muri Kristo Yesu, ndetse tukagirana ibikwiriye byose abavandimwe bakwiye kugira bagenzi babo. Yesu abaho umugisha, mugire umunsi mwiza. Tuhaza kugira umwanya w'umwihariko nimugoroba wo kumva abigisha batandukanye bakomeza kutwigisha inyigisho y'uko itorero ari umuryango w'Imana. Bene data bari Muhoza, Yesu abaho umugisha kandi akomeze kubagurira imbago mubone ibyiza muri Kristo Yesu. Ni mu izina rya Yesu tubisabye, urakoze. Amen.